Mu gihe ingamba zikomeze zishishikariza abaturage kuguma mu rugo mu rwego rwo guhashya icyorezo cya COVID-19 iterwa na coronavirus yugarije isi n'u Rwanda muri rusange, aho abemerewe kugenda ari abatanga serivisi nkenerwa mu buzima bwa buri munsi zirimo amasoko, farumasi, banki, umutekano na za sitasiyo za esansi. Aba ni abaturage bakora imirimo y'ubucuruzi mu isoko rya Nyabugogo, bakoresha ikiraro gicamo umugezi wa Nyabugogo gihuza umurenge wa Kigali n'uwa Kanyinya ahazwi nka Yanza ho mu karere ka Nyarugenge, baba bava mu rugo cyangwa bagana aho bakorera. Aho bavuga ko bagowe no guca kuri iki kiraro, bakavuga ko bari kubwirwa kuzenguruka bagaca ku giti cy'inyoni, bityo bikaba bibateye impungenge zo kuhaca kuko ari kure. Cyo ngiyeho ko muri iyi nzira bana bacocora amahaho yabo nk'uko babivuga. Nyine tuvuye Nyabugogo dusanga hano mu kibuga hari huzuye, ariko dore huzurutse turi kugira ngo twambuke tutaza guhura n'abagizi ba nabi bamaze kwira bakaducisha ku giti cy'inyoni ngo abariho tujya kunyura. Iki ngiki gihuza kiruhura na Kanyinya nyine muri Bwima, ariko ni muri Kanyinya. Buriya icyifuzo ni uko mwadusabira hano abapolisi imbabazi tukanyuramo, dore amazi ni make. Ikiraro cyakoreshejwe kuva mu masaha 12 mu gitondo kugeza saa 6 nubwo amazi yari yuzuye yabaye menshi. Muri ayo masaha yari yuzuye nta muntu wacagamo, twabyubahirije. Ariko ubu ngubu yagabanyutse, batureka rwose tugataha mu rugo, tugataha hakiri kare, kuko niba turekura bwije nibwo wagira ikibazo cyo kuba watsikiramo hatabona. Icyo cyifuzo njye nari mfite. Icyifuzo ni uko mwadusabira tugatambuka. Kuko ubu ngubu barimo baratubwira ngo niduce ku kinyoni, kandi ku kinyoni uca mu makaritsiye mabi, wajya kwa waca waca kinyoni ruguru iriya bakunda kuhadutangi. Iyi ntera nini kuko kugenda n'amaguru ni ugutega ukazenguruka ukamanukira mu ishyamba ruguru iriya, kandi rwose aba ari inzira mbi kuko baranahategera kuko ni mu ishyamba. Baba bavuye mu kazi biba ari ikibazo, kuko iyo umuntu avuye mu kazi akajya kuzenguruka iriya hirya, usanga nk'aba babyeyi bo baba bafite n'ikibazo rwose, basanga babategeye mu nzira bakabafata. Kandi n'ikindi kibazo guca hano ni wowe byagakwiye kutworohera, abandi barimo baratambuka, amazi dusanzwe tuhaca n'amazi ari no gukora no hejuru dusanzwe tuhaca, ariko ubu ngubu kuko amazi ari no hasi batureze twatambuka, ahubwo niho byaba byiza bakagenda batureka rumwe kuri umwe, nibyo byaba byiza rwose. Uko tugiye kuzenguruka ari ababyeyi baba bagoye, ntabwo bagera ku cy'abasirikare cya kane, ntabwo byabihura. Ni harehare cyane, reba kugira ngo uzazenguruke ugere kuri uriya munara. Niba bari batuduhore kukwambuka kuko umusozi urahara kuwuterera n'iri joro. Komeza bavuga ko harebwa uburyo iki kiraro cyakubakwa kigashyirwa hejuru mu rwego rwo kubarinda imyuzure. Ku murongo wa telefone twavuganye n'umuvugizi w'akarere ka Nyarugenge Jean de Dieu Rugendo, agira icyo dutangariza kuri iki kiraro. Icya mbere tubanza kumvikana n'ibihe turimo, no munsi uziko normalma abantu bakabaye badasohoka. Icya kabiri ni ukuvuga ngo kiriya kiraro n'ubundi ni ikiraro, ntabwo gisanzwe huzura nka kuriya. Ahantu hari hasanzwe huzura kuri kiriya gice cya Yanze, twubatse ikiraro kiri hejuru ku buryo cyahuzaga umurenge wa Kanyinya n'umurenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo, kuko aho ngaho two twari twarahabonye ikibazo cy'uko uko imvura yagwaga aho ho buri gihe hahoraga huzuye, ubwo icyo kiraro turagikora. Ubu rero muri ino minsi nanone kubera imvura yaguye ari nyinshi cyane, habaye ko kiriya kiraro cyuzura, ibyo twashoboye kubimenya, ariko ubwo ni ukubanza kureba ingamba zishobora gufatwa nyuma, cyane ko n'ubundi hari indi nzira abaturage bashobora kuba bakoresha. Ubwo bibaye ko bagenda, nubwo wenda umuntu yavuga ngo irasa nk'iri kure, ariko muri ino minsi nk'uko mubizi turakangurira abaturage ahubwo ko batagira aho bajya, buri wese turamukangurira kuguma iwe mu rugo tukarwanya kino cyorezo. Ariko iyo nzira yindi ku ruhande irahari, kandi ibi bibazo nibishira ubwo abantu bashobora no kuzashaka ubundi buryo, niba naho hakongera gukorwa ikiraro kiri hejuru. Ubu rero bibaye ngombwa ko naho hajya ikindi kiraro kimeze nk'icyo twakoze ku rundi ruhande, ubwo nabyo urumva ni ibintu biba bigomba kujya mu igihe. Akomeza agira inama abaturage yibutse uwaba atuye ahantu ashobora kugirwaho n'ibiza ko yahimuka, ndetse ko bari gukorana n'inzego zitandukanye bashaka uko abantu baba bimutse aho bigaragara ko bagirwaho ingaruka n'ibiza, ariko bagendeye ku mabwiriza y'ubwirinzi.
Jean Vincent Migabo, PTN TV, mu mujyi wa Kigali.